$6000. Kuri Stade Amahoro wagezeyo? Kuri Stade Amahoro nagezeyo. Ndakubwiye ngo ibintu ni ishiraniro. Ndakubwiye ngo ibintu byari ntabwo byoroshye. Abafana baje ku bwinshi. Bitabiriye rwose, ari abo ku mpande zombi, ari abafana ba APR, ari abafana ba Rayon Sport. Ndakubwiye ngo bitabiriye mu kanya, baramutse barekuye batangiye kwinjiza abantu aka kanya, mu minota 30 stade ijyamo 45,000 kuva aho bayivugururiye, mu by'ukuri yahita yuzura. Ukurikije ukuntu bimeze, amarembo kuri stade ntabwo bari batangira gukingura ngo abantu binjire. Ntabwo, bitewe n'uko ibinyabiziga babaye nk'ababikumira kuri uriya muhanda wegereye stade, babaye nk'ababyerekeza mu mihanda yo munsi ya Sport View no kuri Airtel. Umuhanda utambika ujya kuri ADEPR, ni ukuvuga ngo uwo muhanda niwo uri gukoreshwa n'umuhanda ujya kuri RDB. Ni ukuvuga ngo abafite ibinyabiziga ntibabasha kugera impande ya stade, ku buryo aka kanya ndizera ko bataratangira kwinjiza abantu, kuko match bavuga ko iri butangire saa 10:30. Saa 10:30. Yego. Urabona abafana bamaze kuhagera? Na n'ubu barimo baraza ku bwinshi, abatega amamoto, abari kugenda n'amaguru, abari kuza n'imodoka, uretse ko bakore parikingi ihagije. Ndakubwiye ngo bari kuza ku bwinshi cyane. None ubu none turi kuri televiziyo y'Umukino TV. Ndakumva. Ese nta bafana murimo kuvugana wenda ngo uri hafi yabo ngo twumve icyo babivugaho? Abafana abo nabashije kuvugana nabo aka kanya, kubera urusaku rwa vuvuzela, nabaye nk'ubitarura njya hepfo kabisa ya stade, ahantu bita i Nyabisindu, uri kureba kuri Green Hills, niho mpagaze kugira ngo tubashe kumvikana, kuko mpagaze hafi ya stade ntabwo wampamagara ngo unyumve cyangwa ngiye nkumve, bitewe n'urusaku rw'abafana bafite za vuvuzela n'abandi. Ariko abo twabashije kuvugana, ngira ngo baraza kubireba muri videwo twakoranye. Twagize amahirwe yo guhura n'umufana waturutse i Bujumbura mu Kanyosha wa Rayon Sport, nta kindi kimuzanye, ngo ageze hano i Kigali ku wa kane azanywe no gufana Rayon Sport. Urumva ko Rayon Sport ifite yaguye abafana ndetse no mu bihugu duturanye. Akaba yavuze ko ngo rwose byanze bikunze ngo APR barayitsinda nibura ngo ibitego 2-0. Nta uwa APR mwavuganyeho yavuze ngo iki? Uwa APR twabashije kuvugana we yavuze ko rwose ibitego, kuko navuganye n'abatandukanye n'abafana ba APR bagera kuri 3 cyangwa 4, bo nabo bemezaga ko byanze bikunze ko Rayon Sport ngo yabaye umugore wabo, ko bahora bayitsinda, ko n'uyu munsi biza intsinzi nibura ngo ibitego 2-1. Sawa, noneho komeza udukurikiranire. Abafana n'abavuye imihanda yose mu ntara nubabona, ubwo nawe uraza kuba duha tuvugane. Yego, ubwo ningira abo mbona ndaza kubagwa muvugane, ariko ndakubwiye ngo umuntu uri buratiye match sinzi niba azongera kubona ibyishimo mu buzima bwe, kuko iyi match wagira ngo ni ubwa mbere APR na Rayon bagiye guhura, kandi uzi neza ko ari abantu basanzwe, ari amakipe asanzwe ahura buri gihe, ariko iyo uyu munsi yo harimo gukanira gukomeye mu mpande zombi, dore ko na shampiyona yegereje mu kurangira, kandi APR FC na Rayon Sport nkaba nzi ko biri kuryana isataburenge mu guhatanira icyo gikombe kiruta ibindi bikombe byose hano muri shampiyona y'u Rwanda. Murakoze cyane $6000. Murakoze cyane nawe. Sawa sawa. Ni icyo wabwira abandi bantu bakurikiye Umukino TV? Yego. Bagezeho inkuru ukuntu nyine inkuru ibatunguye kabisa, ku buryo Uburyo bari bube bari bwishime nk'abafana. Uyu munsi hari abafana bari buze batsinze, kuko uyu munsi ego uyu munsi ku gikombe cy'amahoro ubundi abantu bari bamenyereye yuko izi kipe iyo zahuraga zanganyaga. Yego. Ariko uyu munsi wa none kunganya ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe, ariko burya ngo ntawandikisha ngo amacandwe ngo wino ihari. Kandi urabizi neza ko ibyo mu mupira w'amaguru nyine ngo uridunda. Uyu munsi ntabwo twavuga ko kunganya kutaba guhari, kuko match ntabwo iratangira. Kuko nabyo ni ibintu bishobora gushoboka, kuko umupira uridunda nubwo impande zombi ari uruhande rw'abafana ba APR cyangwa se aba Rayon Sport. Mu by'ukuri bose ubona ko bakaniye gutwara iki gikombe cy'amahoro. Ariko bose ni ibyifuzo, buriya ifirimbi ya nyuma ni nyuma y'iminota 90, tukareba uko bizaba bimeze. Ariko nyine uko byagenda kose uyu munsi hagomba kuboneka ikipe iri butsinde indi. Hagomba kuboneka ikipe iri butsinde indi uko byagenda kose, kuko ni finale. Urakoze cyane. Ubwo rero nkabasaba abafana cyangwa se abakurikira radiyo televiziyo Umukino TV, baba ku mpande zose z'igihugu ndetse no hanze yacyo, ko abatabashije gushyika kuri stade hano Amahoro i Remera i Kigali, ko tuhababereye, ko turi buze kubagezaho mu ncamake ibyabereye muri uwo mukino, ugiye guhuza aya makipe yombi y'ibigugu muri shampiyona y'u Rwanda. Ya urabona biri burangire gute? Ukuntu birangira izina ry'Imana kabubwira imbere irarya umushwi, irarya umushwi, rahira umushwi ntabwo ushobora kurya imbeba. Umureyo uyu mutipe aravuze ngo uyu munsi ngo imbeba ngo zirarya ngo umushwi. Kare kuno munsi turatsinda mwe murataha. Turatsinda nyine. Hano rero urabona hari abafana batandukanye, aba Rayon, aba APR, bari kwaza kwica akanyota no gushakisha ijwi kugira ngo mu kanya mu kibuga muri stade Amahoro bahashyushye. Ndakubwiye ngo stade barayimenagura, urebye morale bafite hano, abafana b'impande zombi ibintu bimeze neza cyane. Urabona ko rwose hari umureyo waturutse Bujumbura akubwira ngo ni 3-0. Urabona ko iyi match rero iki gikombe kiratwara umugabo gisiba undi, kuko ntabwo byoroshye, Urabona ko umuhanda wuzuye abafana b'impande zombi. Nakwambirisha ukweli leo ni mapambano. Hano rero urabona hari abafana batandukanye, aba Rayon, aba APR, bari kwaza kwica akanyota no gushakisha ijwi kugira ngo mu kanya mu kibuga muri stade Amahoro bahashyushye. Ndakubwiye ngo stade barayimenagura, urebye morale bafite hano, abafana b'impande zombi ibintu bimeze neza cyane. Urabona ko rwose hari umureyo waturutse Bujumbura akubwira ngo ni 3-0. Urabona ko iyi match rero iki gikombe kiratwara umugabo gisiba undi, kuko ntabwo byoroshye, Urabona ko umuhanda wuzuye abafana b'impande zombi. Nakwambirisha ukweli leo ni mapambano. Hano rero urabona hari abafana batandukanye, aba Rayon, aba APR, bari kwaza kwica akanyota no gushakisha ijwi kugira ngo mu kanya mu kibuga muri stade Amahoro bahashyushye. Ndakubwiye ngo stade barayimenagura, urebye morale bafite hano, abafana b'impande zombi ibintu bimeze neza cyane. Urabona ko rwose hari umureyo waturutse Bujumbura akubwira ngo ni 3-0. Urabona ko iyi match rero iki gikombe kiratwara umugabo gisiba undi, kuko ntabwo byoroshye, Urabona ko umuhanda wuzuye abafana b'impande zombi. Nakwambirisha ukweli leo ni mapambano. Hano rero urabona hari abafana batandukanye, aba Rayon, aba APR bari kwaza kwica akanyota no gushakisha ijwi kugira ngo mu kanya mu kibuga muri stade Amahoro bahashyushye. Ndakubwiye ngo stade barayimenagura, urebye morale bafite hano, abafana b'impande zombi ibintu bimeze neza cyane. Urabona ko rwose hari umurego waturutse Bujumbura kubwira ngo ni 3-0. Urabona ko iyi match rero iki gikombe kiratwara umugabo gisiba undi, kuko ntabwo byoroshye, Urabona ko umuhanda wuzuye abafana b'impande zombi. Nakwambirisha ukweli leo ni mapambano. Uri gukora imyitozo ngaho mpa akavideo nishyira kuri TikTok se. Akavideo ushaka nkora iki? Mbonye ngiye kukubaza ibibazo. Urabona nk'umufana wa Rayon Sport Gasenyi alias Gasenyi. Uvuze nabi rero. Oya. Uvuze Gasenyi uvuze nabi. None se Gasenyi si izina rye? None se Gasenyi ntabwo ari ryo zina ryayo? Mbaza rero nta kibazo. Mbaza nabi. Ryirihimbano kandi ry'abakunzi. Icyo ngicyo cyo gituma tubakubita uwo munsi. Urabibona gute? Turangiza zaga tubahetse mu mugongo. Tubambukana he? I Kanombe. Tuzabambukana neza neza. Ubu se uyu munsi ugize ibyago APR ikagutsinda wabigenza gute? Nta byago ibyo nta n'ibiyo nta nubwo biri bube. Je nturutse ubu namvuye i Burundi. Uri kumva muri kuvuga inyama. Ndumva ari ikibazo n'iki. Navuye Bujumbura kuwa kane. Uje gufana rero. Ngeze ejo ino i Kigali. Je mvuka i Bujumbura ahantu h'Akanyosha. Kanyosha kabisa. Ukaba waje gufana Rayon Sport. Waje gufana Rayon Sport. Tugize amerwe rwo n'umufana rero waturutse i Burundi, rero ko ntabwo biba byoroshye. Hano aho ndi kubona abafana ba APR uretse ko mbona barakonje bafite ubwoba, bigaragara ko bashobora kuba batagiye kugira ubwoba. Nta bwoba mufite? Ngaho mbwira rero Rayon Sport murayitsinda ibitego bingahe? Ibitego 2. Ku busa? Ariko nibuza kubitsinda. Ibitego 2 ku busa? Mubaza ati biratsinda ryo ibitego 2. Biratsinda watara nawe. Watara. Ay kandi yavuze ngo agwaye umutwe. Agwaye umutwe. Turatsinda ko turabatsinda abantu. Niba usize kandi gitwaye, n'ucagitwara. Urabivuga iki? Byo nyine no kudidimanga ni ikibazo. Avuga didimanga. Bigaragara ko mu kibuga aza kudidimanga. Ubwoba n'ubwoba. Bwaba ari ubwoba se. Ngwira ikintu kimwe. Oya, arafanira ku inkweto se n'abatari umukara n'intuzi. No kwisogezi wakenda. Yabano uyu nguyu. Uratsetsa. Ndabona ibintu rero ari ibicika hano. Izi ni saa 3 rwose abafana batangiye kugera ku kibuga. Baretse. Ako niyigiriza. Anga ni penalty man. Ni penalty? Ngerageze ngo muratsinda ahubwo mu kibuga. Jewe natsinda APR. Uratsinda wakiriza. Uratsinda. Gufana nagaruka kurwana. Win. APR ni ikipe yacu mwari twarerewemo. Bro, aba bose ni academy bose. Aba ni iki n'iki. Mwana, uza APR. Waje kumbwira. Nyibwiye nk'umufana wa APR wego. Umufana wa APR. Nta mwanya wo gutera penalty dufite. Ni mu kibuga minota 90 intsinzi murabanza tukisokera. APR ni insina ngufi. APR ni insina ngufi. Murumva muri mugera penalty. Reba reba. Uri kubona muri atuva mu nzara. Reba.